ngo siwe mota mbabarira ndakuyamye ndakuyamye ahantu tugiye nitugera uwo munwa udoda iri jambo uvugirayo kubera iki se nari buvuga mbabarira ubinkorere nitugera uwo munwa ufunga vanze ubwire impamvu nari buvuga mba tugiye kwa rindi tugiye gusambana muri iki gito zeba chumo kuno mbunzi bisha kandi ari nabari yo wenyine sugiye gusambana Kali mutangiye no kuntu kanitahe oya mutakaruka ikivumbura wikisubira urundi ne nyine arine no kumusura gusa urumva nyine urabona arine yanze kunkunda urumva ntongeye kumuvuzi amumuti arahuma unza utege mu muryango wabo nawo nyura akawurenga ishure eshanu azahita nkunda rero nyine nibyo ngitumbyumbyo What did you do? Sorry. Nago nongera kugutuka. Akwa mugani reka mbanze mbaze umupfu. Waramutse mubyeyi. Ni nje wa musore w'umukiriya wawe w'imena. Wa musore w'ibogare mwiza abakobwa bose bahengamiye baka mutera indo bariko bikanga bikabyusuka mu muti ko nakwamenye mubye wa musore jo bundi waje akubwira ko ari umukobwa wa mwanze ukamuha umuti urakoze kunyibuka mubyeyi nyine impamvu inteye kuguhamagara nyine Mambi ne kuguhamagara nyine urabona nari ngiye kwa wa mukobwa kumutega umuti ariko hari urundi ruzingo turi kumwe ba friend akwiyamye nyine hari undi muntu tujyanyeyo ubwo nge mvuze umuti wapfa nawe avuze se umuti wapfa kandi atabirimo ngo wapfa ubwo nawe ari umunwa ufunga simbo ndabona wanabyirangirije wawufunze tugende bagubaze bro salam bas watumenya ra nibi wawo bari ne bari yo arine moje gwe etas gwe bene wase nino kun chaka nakubwira niba ari yo cyangwa atari icungana n'umunwa wawo wa biretse sa nubundo kwimye bishye ukurinza ibishyimba bakurinza n'imisusi arine uri ko tuje kureba kwiyemeza kwihangana
gukora cyane, kwiyubaha, kubaha abandi, kumva no kumvira, kwicisha bugufi no gusenga, kwakira urukundo n'urugwira bamugana, gukunda buri muntu wese atitaye ku cyaricyo, hanyuma bituma yiteza imbere, yimuka ku cyiciro kimwe cy'ubuzima ajya mu kindi. Uyu munsi uramusanga mu iduka riherereye mu isoko rwa hagati mu mujyi wa Kayonza mu murenge wa Mukarange. Iduka rye ni ryo duka rya mbere muri iki gihugu ryakirana urugwira abakiriya. Abahaguriye barahirahira, si twe twenyine n'abanyamahanga barabyemeza. I swear to God, in this country there is no shop like New Vision Shop. It is the brand. I've got saucepans and New Vision Shop. Oh my God, I like it. And their customer and service, it is up the best. So I like them. Thank you very much. Yitwa Charles Alieri Barg. Ni umuzungu w'umwongereza wakoze ubukerarugendo mu karere ka Kayonza gana mu Kagera, maze ahitamo gukambika Kayonza anyarukira muri New Vision Shop Sheja Afite and Family, ahagura ibikoresho byiza byo kwifashisha. Byamutunguye kubona abanyarwanda basigaye bagira ibikoresho bimeze gutyo. Abanyamahanga bo ubwabo kuba baza bakatwirahira ni ukubera yuko dufite ibikoresho by'akataraboneka ndetse n'ubuhanga mu gutanga serivisi. Ibi ngibi nibyo Jafeti yakubiye mu iduka rye, maze abazanira ibikoresho byiza abitangana na serivisi nziza. Ikibazo cya mbere uhise wibaza ni ibikoresho bibarizwa kwa Jafeti muri New Vision Shop. Harimo amaporoto manje meza ajyanye n'ibihe, bafite amajagi meza n'amaterimusi y'ubwoko bwose ay'ibyuma na plastiki, kandi bafite iteremusi zijyamo guhera kuri litiro imwe kugeza kuri litiro enye, ndetse n'uduteremusi dutoya twatunda abantu bifashisha bari ku ngendo murabihasanga. Bafite amasahani meza y'ubwoko bwose mwifuza n'ibikombe byayo, yaba y'amadongo, ay'ibirahuri n'amatasi. Bafite amapasi n'amakafisiyeri, urabasanga n'amasorori meza yaba y'ibirahuri n'ay'ibyuma akomeye by'akataraboneka. Kwa Jafeti ni igisubizo cyiza ku bakobwa bitegura kurushinga. Hari amavarisi meza ya ruzungu akomeye, bafite amarido meza, bafite amashuka n'amakuvu, bafite imikeka myiza kandi metero zose mwifuza. Ababyeyi benda kwibaruka New Vision Shop Sheja Afite and Family namwe yabatekerejeho. Bafite ibikoresho byose nkenerwa mukenera mu gihe mwitegura kwibaruka cyangwa se mumaze kwibaruka, dore yuko bafite amabase meza yo gukarabirizamo abana n'amaberiso meza y'ubwoko bwose yaba manini n'amatoya yo kurazamo abana. Bafite supaneti nziza z'abana zitabahanda, bafite papegisi nziza z'imvaburayi zidatwika abana, bafite ibitenge byiza by'ubwoko bwose byabinda abamama bambara bakaberwa, ubabonye wese akabirukanka inyuma babaza aho baguriye. Bafite marete nziza z'ubwoko bwose n'imyenda y'abantu bakuru n'abatoya n'iy'abana kugeza ku mpinja. Ibi byose kandi babitangira ku giciro cyiza na serivisi nziza, kubera yuko bafite na gahunda yo gufata abakiriya bakabashyira mu muryango mugari. Yego, nibyo wabyumvise neza, ubwumvise ko Jafeti and Family atari umuryango w'urugo rwe ahubwo ari umuryango w'abakiriya. Hahandi umukiriya akenera buri gikoresho cyose agahita ahamagara Jafeti akamubwira ko gihari cyangwa akakimushakira. Muri New Vision Shop Sheja Afite and Family banga umwanda, bakunda isuku, ni nayo mpamvu babazaniye puberi z'amoko yose, zaba inini n'intoya ndetse na za zindi mushobora kubikamo imyenda yashaje mukayitandukanya n'imishya. Ukeneye kubavugisha wabariza kuri nimero zikurikira: 078 580 090 cyangwa kuri 072 80 1965. Ushobora kumwandikira kuri WhatsApp 078 690 96 501. New Vision Shop Sheja Afite and Family, isoko y'ubumwe bw'abakiriya, umurava mu bantu bose, ubunyangamugayo n'urukundo. Nimuze tubahe ibyo mukeneye byose ku giciro mutasangaho.